Iyi ni Isimbi Sport reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza. Watangira utwibwira? Eh murakoze. Amazina ni Manzi Ari, nkaba ndi umukinnyi w'umupira w'amaguru, nkaba nyina muri ekipe ya Musanze Youth Training Sport Center. Yego, ubu ngubu wakubaza ati Manzi ni muntu ki? Manzi ni umuntu mugari, Manzi ni umuntu ufite inzozi, Manzi ni umuntu cya mbere cyo afite famiye, afite mama na papa, afite abavandimwe, afite inshuti. Ugiye kuvuga ku izina Manzi, ugiye kuvuga umuntu Manzi, ni ibintu byinshi wamuvuga. Manzi ni mugari, nawe ubwo ku giti cyaramutse yisobanuye. Yego ni mugari cyane. Yego Manzi, turagushimiye ku Isimbi Sport. Eh murakoze cyane, nanjye ndishimye. Eh tugusanze hano ku kibuga cya Pikire mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze, aho uri gukora imyitozo. Batubwiye ko ukinira ikipe ya Musanze, Musanze Youth Training Center. Yego. Yego, watangiye umupira w'amaguru ryari Manzi? Eh niba nibuka neza umupira mu ndi w'amaguru nawe utangiye kera, wenda nyimenya kugenda kuko twa nakuriye hano ku kibuga, twazaga dukina bya ndi bisanzwe by'abana, ariko wenda nka kariyeri ntangira muri Musanze Youth nshobora kuba naratangiye nka 2009 2008 nibwo natangiye gukina wenda umupira w'amaguru nyirakana gatoya. None se Manzi, umupira waba warawukunze ari uko uri ku kibuga cyangwa se hari umuntu muri famiye waba warawukinnye bigatuma nabwo inkomoko yo kuwukina? Umupira narawukunze, no kuba narakuriye ku kibuga mu bintu byatumye ngukunda cyane, ariko nyine nari mfite umubyeyi ukunda umupira, nkunda kureba imipira, akunda kuyireba turi kumwe, bigeraho bimbora motivasiyo, ndavuga ati nanjye nshaka kuzaba umukinnyi, nkagenza ku kibuga nkakina, ariko by'abana byo kwishimisha. Nibwo nda na 2011 na 2012 nibwo naje hano kwa Manuel ntangira kubikina nka kariyeri, ndavuga ati reka nyine nkuko mpora numva abana batoya bazamutse ndebe ko nanjye nakina umupira nkawugira kariyeri. Ni ukuvuga ngo ubu ni intego wihaye nka kariyeri? Yego ni intego nihaye. Yes, abandi hari ababa bakina ku mashuri, wenda bakagira amahirwe yo kubona amakipe bakinamo bakina ku mashuri. Ese hari ikipe nibura y'ishuri cyangwa se ikigo cy'ishuri waba warigeze gukinira? Yego nakiniye ibigo byinshi, aho nize hose narakinnye, kuko abantu benshi batunguwe n'uko guhera primaire niga niza no kuri Wisdom ikigo cy'inaha i Musanze. Abantu benshi batunguwe n'uko nakinaga ikipe y'ikigo ndi umwana muto, kuko natangiye kuyikinira niga mu wa kane primaire. Nakinnye n'ikipe y'ikigo hano nize Troncome Ijanja, groupe ni Ijanja ni mu Gakenke, nayikiniye mu wa mbere, mu wa kabiri biba ngombwa ko mpindura ikigo niga mu wa gatatu, nza kwiga hano kuri Esa Ruhengeri. Nabwo naje kwiga hano kuri Esa Ruhengeri kubera nabwo ni gahunda y'imipira hari bari bakoze selekisiyo, bafata abana hano muri ekipe bayita Gorira, tukaba tuza gukora, biba ngombwa ko twiga dutaha. Urumva niba narigaga mu Gakenke niga boarding, biba ngombwa ko badukura mu ishuri ngo tuze twige hafi, twige dutaha, bituma nza kwiga kuri Esa Ruhengeri. Kuri Esa Ruhengeri ntabwo yari ari ikipe ya football, wenda bo bakundaga imikino y'amaboko, nakinnye umupira biraho bisanzwe nyine, ariko nkinira muri Gorira nkora imyitozo bisanzwe. Nza gukomeza, nkomeza mu wa kane, nkomeza mu wa gatanu, mu superiyeri nize i Butare, ari naho habaye nk'ahantu hafungura umupira wanjye cyane, kuko nahuye n'ibibuga byiza, nahuye n'amatapi meza, nkora n'ibibuga byiza cyane, naho navuga ko umupira wanjye wagiye uzamukira cyane. Manzi, kuri uyu munsi wa none bigaragara ko uri umukinnyi ufite icyerekezo, umupira wawe urawuganisha wifuza kugera he? Tuba dufite inzozi nyinshi, tuba twifuza kugera kuri byinshi, nk'abakinnyi ntawe utagira inzozi, ariko buriya nyine inzozi zitarimo gukora cyane ntacyo ziba zimaze. Kuri njyewe numva nshaka kugera kure hashoboka, numva nshaka niba bishoboka ko twanagera n'ahakomeye cyane, wenda muri ama ekipe dufata tufana natwe nka za Barcelona, za Liverpool, za ki, bidusaba gukora cyane tukagira aho tugera, gusa intego zacu ntabwo zirangira hano mu Rwanda gusa, zikomereza no hanze. Yego, ni ukuvuga ngo wifuza kugera kure hashoboka, yaba ari gukina hano mu Rwanda ndetse no kuba wakina no mu makipe yo hanze. Yego, tunyarutse wenda ndakubaza ikibazo cy'amatsiko, ikipe ukunda yaba mu Rwanda cyangwa si hanze yarwo ni iyihe? Mu Rwanda nkunda ikipe ya Kiyovu Sports, nkakunda na APR. Wenda APR niyo nkunda cyane kubera ko ni na ekipe itsinda, buriya nta muntu udakunda ekipe itsinda, ni ekipe wenda nyine ndavuga ko yakinishaga n'abanyarwanda gusa bagahangana bagakora bakerekana ko bafite nabo ubushobozi. Njyewe narayikundaga cyane, nkakunda na ekipe ya Kiyovu,
hano mu Rwanda urebye nayo makipe nakundaga cyane. Hanze y'u Rwanda? Ya hanze y'u Rwanda mu gihugu cyari cyo cyose. Ari no hose tu. Sinzi niba buri gihugu ufite ikipe ukunda mu buri gihugu. Oya nge nawe ngo ndamakipe menshi cyane wenda mu Bwongereza. Ndumufana w'ikipe ya Liverpool ndayikunda cyane. Nayikundishijwe n'umushuti wanjye kera aribwo bwa mbere nkimenya ibintu by'imipira cyane. Niyo kipe nabonye. Urebye nayo kipe nkunda cyane hamwe nayo kipe ya Barcelona. Iyo rero niyo makipe ukunda. Sasa nabwira rero makipe ufana none. Ayo nkunda ni nayo mfana. Ayo ukunda ni nayo ifana. Ni ukuvuga ngo uramutse bakutoranyije mute hari ikipe ugomba kuba wakinira iyo ushaka. Barahita bayigushyiramo. Wahitamo gukinira iyihe kipe mu Rwanda? Mu Rwanda. Nahitamo gukina muri APR. Ni APR? Yego. Hanze y'u Rwanda tuvuye ku mugabane w'u Burayi. Yego. Bakuramutse bakubaje ubwo ikipe wahitamo gukiniramo ni iyihe kandi birahita bikunda wajya mu iyihe? Nakina muri FC Barcelona. Nakina muri FC Barcelona. Yego. Manzi reka tugushimire. Sinzi niba hari ikindi ushobora kongeraho mu byo twaganiriye. Nta bihambaye byinshi. Cya mbere ndagushimira ku mwanya wawe, ikiganiro wampaye. Umwanya wampaye wo kwivuga, wo kwigaragaza kariyeri yanjye, ni ikintu cyo kugushimira cyane. Sawa, turagushimira ibihe byiza. Murakoze cyane namwe.